Rwanda. Happy birthday to you. Amashi meshi. Anniversaire. Joyeux anniversaire. Mushitsi mwiza rero ngaho jejuru bakwakire Ezekiel akwakire kuri uwo mutsima waduteguriye uyu munsi. Ehe muzi biganza mushime Ezekiel na waragira ati namye narabigusezeranije ko ntacyo uzamburana ongera utamire aragira ati ongera utamire mugore nkunda nta bya none nta bizaza bizatuma ntagufata neza ngaho di umva muge ngaho nawe singira nubundi agasozi gatereye inka karongera kakanamanuka n'iyindi nawe wakire Ezekiel umubwire ati humura rwa rundi nakubwiraga nubundi ndacyarukwizeza ndacyakomeza kugukuya kuya nkumara umubabaro ntiubona ngaho aragira ati reka nguhereze mugabo mwiza Ezekiel aravuga ati ndagutamira nanjye sinarinzi ko nagira ibyishimo nk'ibi ngibi ariko mu mutima aragira ati hashimwe Yesu wakuhujwe n'amarira cyangwa se n'ibyago byabaye ariko kuri uyu munsi ntago ariko byagenze ntago twahujwe n'ibyago ntago twahujwe n'amarira n'ibyishimo twari turi hano dufite amarira menshi bari batuye hariya hirya turanezerewe uyu munsi kubwa Ezekiel rukundo na madamu we mugeni providence ubundi bushize twari duhari tubabaye cyane kandi twanejejwe no kubona bakuru ba providence Ezekiel uyu munsi uremewe icya kabiri urugo rwiza n'ijuru rito niko bibiliya itubwira kandi bibiliya iravuga ngo imana ikunda abayikunda abayishaka n'umwete bazayibona uyu munsi wa none nirihe jambe Ezekiel utubwira ko tutazongera harabaguteza iminsi babandi bibiliya iravuga ngo babandi ariko baratungurwa bakorwa n'isoni babona umugore yagarutse yatashye benshi muri bo byarabaneye kugarura abagore babo babandi no kugarura abagabo babo uratwizeza iki ko bitazongera kubaho bazo dutandukanye mu buryo bw'ubushoboza akazi dukora we kubigusobanuraho urabyumva ndabyumva urabiza ama confirmation menshi tuba dusabwa hari hatugenda twitaba ya buri munsi yego ntago wabona uko utegura ibyishimo ibyo ngibyo abantu niba bona dukomye mashini ntibagire ngo turimo turasenga ahubwo turi muri anniversaire y'umugore n'umwana bazi turi muri anniversaire y'umwana na madam yego noneho rero nasengera kuri kamera biragoye na madam ari byo nababwiye ko nacitswe ndacikwa ndamubwira ni rero ndashaka ka anniversaire yawe niyo umuhungu wacu Reni tuzayifetera rimwe Brian kambwire madam Providence DJ Brian yavuze ko umugabo wawe atarya ananutse urabwira iki Brian wavuze ko umugabo umugabo ngahage kandi tubonye ibiryo turiye tukabisigaza muri urugo ariko umuntu avuga ibyo abona umuntu avuga ibyo abona none se umuntu azazira kuba undi kuba ananutse urumva tuba tugomba kwibariza gira ubwite ntabwo bivuze ngo ntabwo arya yego kandi abananutse bose suko batarya ntabwo ari uko batarya ure igisubizo wagisubije uremewe yego ubwo nabyo bimwigisha ahubwo akabazo kanyuma Ezekiel akabazo kanyuma oya icyo ngiye kubaza icyo gikomeye madamu yagiye wafashe inzoga unywa inzoga utarigeze unywa inzoga kubera ko umugore yagiye urababara uravuga ati no kwiyahura wakwiyahura niki uzakora cyatuma utongera kunywa inzoga cyatuma umudamu atongera kugenda ngo wiyahuze inzoga ariko nawe bigeze inyuma aho twabonaniye yaje kubimbwira mbwira ko byabaye byabayeho nanjye ndabizi ndavuga rero burya urugo ni urugo munagomba kurusigasira yego akarufatisha ibiganza byombi uko twari igiwigengesereye n'urugo umuntu agomba kwigengesera muri buri kimwe kandi akihangana kuri buri kimwe yego umuryango wakubyariye umugabo nta rukundo Ezekiel nyoko buko ari hano n'icyo wabwira kuri kamera n'abandi bazabibona icyo gihe rero iyo nkuru bakoze ahubwo Brian aza kureba iki kiganiro arebe ko hari itandukaniro rya ya yindi yabonye intebe anarebe niba hari ivumbi ritumuka twikomereze ko akunda umugore we atazamukubita nta rushyi ntaki ahubwo nari narigeze mukubita ntawe ndarwana agaragarije DJ Brian ko ari umugabo urya ko kuba atabyibuha cyane ari uko atarya bityo rero Ezekiel uremewe turagushimiye
kubakunzi bari bukurikirane kandi ahubwo baguhe ariko sukiraho pa bakohereza akagira uretse gato nana umutuyeza kimisagara mu nzi henze nziza hanyuma ngakurikirana makuru cyangwa nuko bakwemere kuri atumatoro yari yavuye buraya ngakurikirana makuru yuko DJ Brianne ya vuze nabo umukozi w'Imana hari ikimana inyongoreye mu kaganje Kigali abana bampamagaye nkaza ndira ariko no munsi nibyishimo uno munsi ndanezerewe denari hehe n'ukuri ndanezerewe ejo ho byabaye akarusho maze gutunguka umwana yaraje yirukanka arampobera ampobeye nahise nishima numva nibagiwe akababaro najyanye nyabyondo nyabyondo nagiyeyo mbabaye cyane ndira numva gahinda kanyije ariko kubwo munsi shimye imana ko rena hari njya kumva nkumva ndi no mu majyepfo umwana mpamagaye kuri telefone Gasaro TV duteranijwe n'umuryango wa Ezekiel duteranijwe no kugira ngo dusangire ibyishimo byuzuye umutima wa Ezekiel ndetse na famiye hanyuma ubwo kubera ko abashyitsi b'imena bamaze kuhagera turagira ngo nubundi tufate umwanya wo kwakirana nagira ngo Ezekiel na famiye baje juru tubanze tubakire duhuza ibiganza tubakire arakoze cyane hanyuma turasaba providence azamura ikiganza adupepere cyane cyane nk'umushyitsi w'imena turamwishimiye cyane arakoze cyane hanyuma Ezekiel umuhungu we urwina hawe ntabwo arwumva neza ariko Ezekiel nazamura ikiganza ni ntore cyane nawe yabikoze okay muzi biganza mumushimire cyane banda ni ntore kabisa umwana wa Samusura avuka ni sunzu nawe arasobanutse hanyuma rero barakoze cyane mwongere mujye mu byimbo turongera tubabwire mukanya hanyuma turagira ngo twakire Pastor Claude ajye juru nawe arambura ibiganza twaki dusuhuze ureme Pastor Claude arakoze cyane yego twakiriye keza twakiriye Damuru abanyamakuru bose muri rusange baje kwifatanya na Ezekiel namwe muremewe turabakunda murakoze cyane nimuhuze ibiganza nabo tubashimire murakoze cyane nagira ngo by'umwihariko twakire famiye abo muri famiye ya mugeni bahari barimo hano mu nzu nabo bageje uru badusuhuze hari hari abagiye mu mirimo ariko nabo turabakiriye amen ab'ingoma nabo nibatambuke barambure ibiganza badusuhuze iteka ryose turabishimiye namwe turabakiriye aha hanyuma nagira ngo nubundi tukimara kwakira umuryango wa madamu Ezekiel turagira ngo twakire umuryango wa Ezekiel by'umwihariko harimo n'umubyeyi mama we basa cyane najejuru adusuhuze amen n'umubyeyi mwiza cyane ubona ko afite murare nk'uyu muhungu wenda saza ariko urabona ko isuka rezo ko Ezekiel nawe afite ahabica hanyuma rero muri rusange turishimye nanjye uyoboye ino gahunda nitwe ya Karemye Manuel ndabakunda cyane uyu ni umuryango w'inshuti yanjye by'umwihariko Ezekiel ni inshuti yanjye tujya duhurira muri twishi nanjye muhuze ibiganza munyakira murakoze cyane hanyuma rero nagira ngo nsabe noneho mugeni na Evanda bajye juru baze kuri keke
badufungurire ibi birori ku mugaragaro kuko aribo bantu bimena dufite Ezekiyeli yafashe umwanzuro wo kubihuriza hamwe kugira ngo ibyishimo afite tubisangirire hamwe bitagiye bijya mu matsinda tunezerwe ku bwa Evanda tunezerwe ku bwa Madame Ezekiyeli Providence hanyuma twese tube tunezerewe turimo tureba ibirori hanyuma mutambutse uwo mujene abari ubanza mu muyobore akaba yitwa Evanda Reni naze hano kuri ibanza yego ndi kubona rwose nehereka mama we amufashe n'ubundi bintu byo gucana ni ubimenyereye yego hanyuma mwe mwiteguye kuririmba Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, Evanda. Happy birthday to you, Amasi Messi. Vesem, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Amasi Messi. Twagiye rero. Tugiye kuya Providence. Twababwiye ko ibirori byabereye umunsi umwe. Ehe nawe. Arachana. Aha. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Ugira umunsi mwiza wibuka itariki wavutseho ugira umunsi mwiza isabukuru nziza amasi mesi hanyuma rero barakoze cyane turabashimiye reka nubundi bafata ifoto y'urwibutso dusabe nubundi abana baje gushyigikira Evanda nabo baze buretse abana baje gushyigikira Iverse joyeux anniversaire Joyeux anniversaire Ugira umunsi mwiza Wibuka itariki Aha, muzi ibiganza mubashimire Ok Hanyuma rero baravuze ngo dusangire twese Hanyuma abari guseriva n'abandi mwabahereza ku cyo kunywa bakanywa Mushitsi mwiza rero ngaho jejuru bakwakire Ezekiyeli akwakire kuri uwo mutsima waduteguriye uyu munsi ehe muhuze ibiganza mushime Ezekiyeli nawe aragira ati namye narabigusezeranije ko ntacyo uzamburana ongera utamire aragira ati ongera utamire mugore nkunda nta bya none nta bizaza bizatuma nagufata neza ngaho ndi umva Muje ngaho nawe singira nubundi agasozi gatereye inka karongera kakanamanuka niyindi nawe wakire Ezekiyeli umubwire ati humura rwa rundi nakubwiraga nubundi ndacyarukwizeza ndacyakomeza kugukuya kuya nkumara umubabaro ntiubona ngaho aragira ati reka nguhereze mugabo mwiza
Ezekiel aravuga ati ndagutamira nanjye sinari nzi ko nagira ibyishimo nk'ibi ngibi ariko mu mutima aragira ati hashimwe Yesu wakumpaye oya nibyo muje naranabizi rwose arasobanukiwe aragira ati tamira mugabo mwiza ndabizi n'ubundi ukora ijoro n'amanywa kugira ngo tubashe kubona uyu mutsima nibyishimo bikomeye cyane hari nundi muhungu hano nawe uri mukoma amashyi byanejeje cyane arakoze cyane hanyuma rero ubwo gutamira kwa bari abantu bisobanuye ko natwe twatamira nta kibazo hanyuma ndabizi hano hari ibintu byinshi biryoshye turagira ngo dusabe abantu bari mu gikari babitambukane kugira ngo dukomeze tunezererwa turya tunywa kubw'ibi birori murakoze cyane eka nange mbe ntujeho gatoya mbanze ndeba akantu nange natsitsimuza hanyuma turaza kugaruka urakoze cyane imana ibahe umugisha mbere na mbere mbanje gushimira mwebwe mwaje kwifatikanya natwe muri ibi birori harimo Pastor Claude na Bishop Gerard na Sabimwe Jean d'Amour n'abameri mwagiye mubona n'umuryango wanje ndetse n'umuryango wo ku ruhande rwa madamu reka mbanze mvuge ngo Imana ibahe umugisha iki kirori rero nagitumiyemo abashyitsi babiri b'ingenzi kuko ni ngiye ubwanjye wagiteguye ngitumiramo madamu wanjye ariwe witwa Mugeni Providence kubw'ibyo ntaravuga byinshi ndagira ngo ahaguruke muhereze impano namuteguriye umuntu dufitanye gahunda y'impano nateguye nayitambutse hano banze nyihereze madamu wanjye niyigire hejuru murakoze iyi niyo mpano naguteguriye madamu wanjye ku munsi wawe wa happy birthday to you yawe Imana iguhe umugisha wemereye gufungura ukareba amatsika karangira ubundi ibintu bikagenda neza hanyuma mfite umwana w'umuhungu yitwa Cyubahiro Evandareni nawe ni mumunzanire hano nawe muhi impano namuteguriye nka papa wiwe mubangukane ariko imana ni igitangaza kuko imana iratangaje rena rihe urumva nanjye ngiye kurambagiza nagombaga kurambagiza umugore mwiza ufite ubwiza ku mpande zose gwino nguhe uyu muhungu wanjye rero kubera ko ari umuhungu nkunda namuteguriye agasheke hano hano namuteguriye agasheke azajya kuri banki ajye kubikuza akira hereza mama aho muha kubikire akoze subira mu kazi kare mu kazi murakoze cyane imana ibahe umugisha izi nizo mpano nari nateguriye umuryango wanjye nizo mpano nari nateguriye madamu wanjye ndetse n'umwana nabitekerejeho nza kuza kwisanga nacitswe mbabwira yuko mbafitiye anniversaire kandi ubundi kwari nari kubatungura hanyuma rero nsanze ncitswe nibaza ukundi kuntu nzabigenza kugira ngo ntungure madamu birancanga bimaze kuncanga nkomeza gushakisha imitwe yose nabicishamo za kugobokwa n'umudamu witwa mu makeira angira inama numvise inama ngiriye ndangije muhereza izo nshingano ndamubashimiye yuko izo nshingano yazishohoje neza kandi Imana imuhe umugisha niyigire hino nushaka wemere yuko icy'umutwe tukigukubise ariko hari akantu kagiye kantangaza
ubwo yabaga ari muri diru n'uyu mudamu uyu yakomeza akakwijijisha kwijijisha ati wapi bingibi wapi noneho numva birancanze ntekereza no kubivamo mana ni gitangaza ku munsi wejo saa 7 nubwo nagiye kumva numva umudamu arambiye ngo wampaye uruhushya atamu rero uruhushya utaza kurusaba wari kwihombera rwose ariko turashimira Imana yuko waje gutinyuka ukarusaba waragize ukajya mu mugi Imana y'amahoro iri guha umugisha reka nawe nguhe ijambo ugira icyo ubwira abantu badukurikiye nibyo ngibyo twaguhishiye ko rero nibiki umutwe utakiriye azuzongere murakoze cyane banje gushimira mwese mwateraniye ahangaha muri uyu muryango ni kenshi twahujwe turahura twese ariko duhujwe n'amarira cyangwa se n'ibyago byabaye ariko kuri uyu munsi ntago ariko byagenze ntago twahujwe n'ibyago ntago twahujwe n'amarira n'ibyishimo mbere na mbere mbanje gushimira uyu mugabo wantekerejeho akabona ko ibi ngibi mbikwiriye Imana imuha umugisha kandi imwongeraho yakuye ndagushimiye Imana iguha umugisha bantekerejeho nukuri Imana imuha umugisha kuko ankoreye ntago mbizi ukuntu nabyita ntago nzi ikinyarwanda nabivugamo urakoze cyane pasta ubwo rero nta birenze kugushima nta bindi byarengaho gusa nyine Imana imuha umugisha pe ndawumusabiye None se mugihagaze yego ngize amahirwe ndakwiboneye turakwiboneye duheruka mu rugo rwanyu Evanda turanezerewe cyane by'umwe hariko uburyo oya nimushaka kamera murebeshe hano umbahaye promotion noneho ako na fatiyemewe ako se baratwishyuye abagabara Nuri se zuke ko mwicaye se. Ikibazo mfite. Mama Ezekiel. Ndakumva. Turanezerewe cyane kugera mu rugo rw'umuhungu wawe n'umukazana wawe. Twari turi hano dufite amarira menshi. Bari batuye hariya hirya. Turanezerewe uyu munsi. Kubwa Ezekiel Rukundo na madamu we mugeni Providence ubundi bushize twari duhari tubabaye cyane kandi twanejejwe no kubona bakuru ba Providence Ezekiel uyu munsi uremewe icya kabiri urugo rwiza n'ijuru rito niko bibiliya itubwira kandi bibiliya iravuga ngo Imana ikunda abayikunda abayishaka n'umwete bazayibona uyu munsi wa none nirihe jambe Ezekiel utubwira ko tutazongera harabaguteza imisi babandi bibiravuga ngo babandi ariko baratungurwa bakorwa n'isoni babona umugore yagarutse yatashye benshi muri bo byarabaneye kugarura abagore babo babandi no kugarura abagabo babo uratwizeza iki ko bitazongera kubaho murakoze imana ibaho umugisha adamu wanjye arabizi yuko dukundana kandi arabizi yuko mukunda rero nubundi ibyabaye yari satani wari waduteye kuko yaba njyewe yaba nawe ntabwo twavuga ngo hari n'umwe wabigizemo uruhare ariyo mpamvu y'ibi birori yo kugira ngo mbifurize isabukuru nziza y'amavuko we n'umuhungu wanjye ubwo umwaka ushize ntiwari wamwimye birthday bikaba aribyo byatumye agiye ubwo nibwo bigiye kuri kamera ariko mu buzima busanzwe tujya tugira icyo kirori ngaruka mwaka
kandi umuryango ugukunda kugitaha. Rero yego. Wambaje ngo ndabizeze iki? Ndabyizeze umudamu wanjye none se ni wende ububyizeze niwe twasezeranye. Kuko ni nawe mfite ibyo nakoreye. Nta ibindi byo nibizahoraho. I anniversary ubundi ntabwo uyu munsi ariwo avukaho. Yego. Ahubwo avuka ku itariki 10 z'ukwezi kwa 4. Muhungu wanje cyubahire Vanda Reni akavuka ku itariki 21 z'ukwezi kwa 8. Yego. Twarabiteguraga nkajya agenda ngongwa n'utubazo dutandukanye. Mu buryo bw'ubushobozi akazi dukorawe kubigusobanuraho urabyumva? Ndabyumva. Urabiza amakonfikasiyo menshi tuba dusabwa hariya tugenda twitaba ya buri munsi. Yego. Ntabwo wabona uko utegura ibyishimo ibyo ngibyo. Abantu ni babona dukomye amashyi ntibagire ngo turimo turasenga ahubwo turi muri anniversaire y'umugore n'umwana bazi. Turi muri anniversaire y'umwana na madamu. Yego. Noneho rero naje usengera kuri kamera biragoye. Na madamu aribyo nababwiye ko nacitswe. Ndacikwa ndamubwira ni rero ndashaka ka anniversaire yawe. Niyo umuhungu wacu Reni. Tuzayifetera rimwe. Mba ndacitswe ndabivuze. Nibuka ko ncitswe mbivuze ari uko byarangiye kuncika. Mita ntangira wo gushakisha izindi nzira nazabicishamo. Shaka guhita nanone mbisubika ariko mbona nanone nimbisubika bishobora guhita yimubabaza. Twisanga twaramaze gutumira no kubwira abantu. Ndavuga ni kama mbaya mbaya. Reka azahire rimwe nibyo. Yego, kamera hano, kamera hano. DJ Brian kambwire Madame Providence. DJ Brian yavuze ko umugabo wawe atarya. Ananutse urabwira iki Brian wavuze ko umugabo ngahage. Kandi tubonye ibiryo turiye tukabisigaza muri urugo. Ariko umuntu avuga ibyo abona. Umuntu avuga ibyo abona? None se umuntu azazira kuba undi kuba ananutse. Urumva tuba tugomba kwibariza agira ubwite. Ntabwo bivuze ngo ntabwo arya. Yego. Kandi abananutse bose si uko batarya. Ntabwo ari uko batarya. Ure igisubizo wagisubije uremewe. Byanjye birarangiye. Nabashimiye mwese. Nawe ndizera ko iki kiri bumwigishe kuko mbaye ntarya. Ntabwo nakora ikirori nk'iki ngiki kandi nta nkunga yiwe iriho. Iyiza kuba iriho nari kuba koko ntarya. Byari kwitwa ko ari we wabinkoreye. Ariko kubera ko nta nkunga yiwe iriho urikumva? Yego. Ubwo nabyo bimwigisha. Ahubwo akabazo kanyuma ze cyeri. Akabazo kanyuma oya icyo ngiye kubaza icyo gikomeye. Madamu yagiye wafashe inzoga unywe inzoga utarigeze unywe inzoga. Kubera ko umugore yagiye urababara uravuga ati no kwiyahura wakwiyahura. Niki uzakora cyatuma utongera kunywa inzoga cyatuma umudamu atongera kugenda ngo wiyahuze inzoga? No kuvuga ngo iyo tugushimiye cyangwa kwasabye imbabazi nyuma yaho yagarutse. Yego urakoze. No kuvuga ngo iyo nza kuba ari ingeso yange yo kunywa inzoga no muri iki kirori zari kuba zirimo. Ko ikirori ni ibyishimo, ikirori ni umunezero. Yego. Nazinyweye kubw'umubabaro. Nese uyu munsi kubw'ibyishimo hari inzoga mwabonye nanyweye. Kandi bibiri bavuga ngo uri ngo vino muyihuwe ndagupfa. Ubwo ni rasi kivuga? Ubwo nimbona wayinyweye nzamenya ko wenda gupfa. Nyine vino bayihuwe ndabayinyweye wenda gupfa ni wowe. Ubwo ndubwo urumva nendaga gupfa. Twikomereze. Noneho rero nabwo nubundi inzoga ari izacu. Reka mutega amatwi Gasari Imana mu mugisha. Icyo ngiye kubaza Ezekiel avuze ku nzoga noheriwe yemeje ko ngo inzoga mwayisangiye. Mwaba mwarayisangiriye hehe kuko Pastor Claude icyo kintu aragivuze. Mita nibaza wa munsi arugiye kwiyahura n'uwo munsi noheri mwasangiriyeho. Nabwo noheri ndasangira inzoga nawe. Ngiye ntabwo nsanzwe nk' inzoga. Nazinyweye urya munsi gusa. Undi munsi haruzi waba warambonye nk' inzoga zazabihamye cyangwa se azabigaragaza. Kandi icyo gihe ndumva njye nanasinze nahamagaye benshi niyereka benshi narasaraguritse pe mfatiraho. Rero byagaragazaga yuko n'ubundi ntari nsanzwe ngira gute iyo nza kuba nzi ngo mba narazinyweye mu ibanga nkanihishira. Ariko kuko ntari nzisanganywe nibyo byambujije kwihishira. Ako kana rero Noheri
muzakabwire kajye kamenyera abandi nikakaze kumenyera njyewe kuko nge singana nawe ndubatse ndu umugabo ufite urugo akwiriye no kunyubahira icyo ngicyo kugera wango ngo nge ntanzoga nanwe nge ntago ndimbobo nkawe ajya byihanganira nabonye nejo bundi mu kirori twaye dufite kubwa intoranwa yarari marazi yahuza yadusize muri risque dusigara twishyura twebwe none se ubwo ngubwo urashaka kumbwira umuntu nk'uwo ngufite uwo muco ubundi twamwita iki mujye mumureka rero yisaragurikira uko yumva bishaka ariko ntabwo uriya twasangira kamemo no kuri ya meza warabibonye ko hari uburyo twicaye n'abantu ndanabashimira ko hari abantu bagiye bicara mu cyubahiro cyabo ubyigeze mubona twicarana nawe wena ngo uvuge ko uwo muntu kuko twasangira oya byo ni ibintu abagomba kwitondera akamenya abo basangira akanagira nabo badakwiriye kuba basangira iki inzoga icyo nzasangira na Claude azaki Claude azavuge ati twasangiye iki turabasaza iyo abantu batari abagabo bagenda bavuga ngo twari ibi cyangwa ngo waje wanje wari ibi wagize gutya ariko twe turi abantu babagabo Imana ibampera umugisha umuryango wo kwa sobukwe babonye ibigano bitandukanye kuri kamera ubwo umugore yagendaga nawe warwiyambitse niki uri bubabwire mu gihe bari bubone iki kiganiro cyane ko baramubaye bari hano urukundo ni rwogere icyo ngomba kubabwira nuko nabo barabizi nagiye kubasaba umugeni yego mukunda kuko ni umuryango twamenyanye muri 2017 mu mpera za 2017 ubwo nabengukaga umukobwa waba ari we madamu wanjye yego bagiye bamunshingiye 2019 urumva rero umwaka wose urimo byanga bikunda hari imbuto bari banziho ntago ari kujya gushyingira umuntu utazi imbuto bityo rero barabizi yuko mu bibazo byose byabaye imiryango yaricaye imaze kwicara turinigura uruhande rwanjye bararwumva uruhande rwa madamu bararwumva biyemeza yuko tugomba gukomeza tukiyubakira urugo nta mpamvu n'imwe yatuma urugo rwacu rugira gute rusenyuka rero nkuko mbazi ubunyangamugayo natwe batuzi ubunyangamugayo ibyabaye byarabaye twarababariranye kandi n'ubu nago twabura kubabwira ngo bakomeze batubabarire ahubwo zambabazi zishimangire urukundo rw'imiryango mera mikoro madamu mwegereza Provida ubonye Ezekeri umvise ko Ezekeri yanyweye inzoga kubera ko wahukanye byakwigishije iki atari yarigeza nk'inzoga muri kumwe yarazimwe kubera wowe kudahari wagiye mbere yo kunyigisha ntago nari nakabyemera yego cyangwa se ngo mbyiyumvishe numvaga ko nyina ari ibintu arimo kwikoresha kugira ngo agaragaze umubabaro ntago nyine nabyemeraga yego ariko uko abantu bagenda bampamagara babimbwira oya byari ukuri kandi ari abantu b'inyangamugayo babimbwira ubwo naje kubyemera yego ariko nawe bigeze inyuma aho twabonaniye yaje kubimbwira ambwira ko byabaye oya byabayeho nanjye ndabizi ndavuga rero burya urugo ni urugo umuntu agomba kurusigasira yego akarufatisha ibiganza byombi uko twari igi wigengesereye n'urugo umuntu agomba kwigengesera muri buri kimwe kandi akihangana kuri buri kimwe yego umuryango wakubyariye umugabo nta rukundeze cyere nyoko bukwari hano n'icyo babwira kuri kamera n'abandi bazabibona ikintu nababwira nuko ubukuru uyu munota n'isaha ndi mu rugo rwanjye yego kandi nta gahunda nta nubwo mbiteganya nta nubwo mbyifuza ko byazongera kubaho ni bakomera amashya badafite mikoro haleluya amina ezo che ndashoje yewe sindi bugaruke kuri tubwira amagambo atatu providence magambo atatu ushingiye kubyavuza shingiye kubyavuze nanjye arabizi yuko mukunda kandi mwemera kindi cya kabiri nuko nubundi ariko noneho nimbivuga ikibazo wabumenesheje ibanga kandi nashaka kuzamutungura oya bivuge ni none se umwana uzaheka n'umwicisha urume
none se ubukaniveriseri nubundi ri umwaka utaha nyine mushire mudukubura muri entre parenthèse nuko byanga bikunda agomba gutegura akazadutumira muri cyo giye cyane anniversaire ubundi bindi nitwe bireba wazatwitumirire kandi azatumira ababona bingenzi na yahe magambo abiri wibuka umunsi ukora Maria ukora mariage wamubwiye magambo abiri nibuka ngiye mbona niba ari nyatandatu ngiye mvuza abiri ijambo rya mbere nibuka namubwiye nuko tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse amen icya kabiri kwari ukwihanganana muri byose ari nabyo byatubayeho hakabaho kwihangana irindi rya gatatu kwari uko tuzabana mu bibi no mu byiza nayo ngayo nibuka kandi urugendo ruracyakomeje buriya turacyari batoya ageze mu myaka muri 25 niyo yujuje uyu munsi ni 6 kandi ngo twabyumvise first stage ku rugejo ni 6 ubwo nakekaga ko ni 6 azayujuje ubuta ahubwo numvaga ari 25 biraterwa nuko twasubitse igihe twagombaga no gusubiza inyuma biremewe bitewe nuko mumeze yego cyubahiro nawe agize imyaka 2 uri ya rene muri amuhungu wanje nibwo yujuje 2 kuri 21 z'ukwa 8 yari yujuje 2 ubwo rero urumva ni byinshi navuga ariko nkiranye ifite ino mikoro kambanze nshimire Gasaro TV ni YouTube channel n'abantu babanye natwe muri kirya gihe cyitandukanye cy'urugo rwacu bansuye ndi mu mubabaro barampumuriza ari ninjoro abantu benshi babitwaraho umwikomo uhinzira ngo bashyizeho kamera bitari iby'ingenzi ariko buriya iyo abantu banabimenyera iyo tuba kuri izimbuga nkoranyambaga turi bamwe mu bantu bakunze kwitwa ngo na abastari ikibi kitubayeho kibwirwa abantu ikiza kitubayeho nacyo kibwirwa iki abantu ariyo mpamvu ntashatse guhisha inshuti n'abavandimwe anniversaire icyo gihe bansura baje nta kamera bari bafite ahubwo bakoresheje iyanye barambwiye ati ndababwiye nti none se ko nubundi ibintu byagiye ku Karwanda ntimushaka mwishyiraho kamera mugire gute mwikorera inkuru mwumva mushaka gukora rero abantu babakureho urubanza sibo banshutse hari ijambo wavugiyeho ngira ngo ubwire abantu uburyo warihindura irihe wavugiye ijambo rivuga ngo ntawe iwanyu wapfuye atyo nujya gucuruza ubayimbwa babwira uti mumba barira none se ubona ndiyo Iryo narisabiye imbabazi kandi ubugabo butisubiraho se bubyarubwa urakoze cyane rero hari ikiganiro bigeze gukora ari nacyo cyateje saga nyuma yaha abantu batangira kubikomatingaho ni ikiganiro bakoze icyo gihe ngo umwana w'umukobwa yiryamiye mu ntebe cyo bintu biteze inuza warabitubwiye ko umwana yimukiye umushyitsi yari yimukiye icyo gihe umushyitsi muri umuna wanjye n'abantu twabagora abona ko atagutse nk'aha ngaha yatugushimiye uburyo wagiye mu nzu nini nziza kandi isobanutse yagutse yego icyo gihe rero iyo nkuru bakoze ahubwo Brian aze kureba iki kiganiro arebe ko hari itandukanye bya yayindi yabonye mu intebe anarebe niba hari ivumbi ritumuka twikomereze icyo shimira Gasaro nuko hari umuntu wamutumye yego ubutumwa mutumye abungezaho amahoro umufungo rwose ntago nari kugwaho ahubwo ubwo butumwa umunsi wangendereye uri umushyitsi uri burare ubwo butumwa nibwo buzakwakira kuko nibwo butumwa nohererejwe Gasaro rero abyumve yuko tumushimiye n'uwo muntu wamutumye nawe yumve yuko tumushimiye uwo muntu yabonye ikiganiro abona ko udafite matora yo kuraza habashyitsi yohereje amafaranga agura matera yohereje matera ngo bivuze Bishop General naza rurara nibwo azarara kuri iyo matora urakoze murakoze ni ibyo ngibyo nendaga kuvuga kandi Gasaro Imana imuhe umugisha aremewe Gasaro no kuba Gasaro rero uremewe namutumiye abantu mfite anniversaire nguhaye karibu kandi ntubure mu nshuti zanjye kubw'amahirwe ngiye kubona raje muryango wa Damuru ni abantu twabanye Damuru twabanye ndi umusore kugeza uyu munsi turacyari kumwe nawe Imana imuhe umugisha kuba
yitabiriye ubutumire. Amen, amen. Pastor Claude na Bishop Gerard bo nabantu tubana mu mbuga nkoranyambaga. Kubutayizanye ariko kamera hari. Barambiye ngo ntabwo ari impuhwe nari nzanye wawe ngo nari nje gucuruza. Uyu munsi nzanye impuhwe zo kuza muri universite. Uyu munsi ni impuhwe kubera ko twari turimo turasangira ibyiza. Ariko icyo gihe icyo gihe yari amakuru cyo. Oya makuru y'umunsi nayo naje ndi butware. Uyu munsi ni gasaro na. Wikwihana byihorere imbabazi twara zihawe twese. Ezo cyari rero hanyuma mama nawe nawe namushimye ko yitabiriye ubutumire bwacu mama Kayira twakinanye diru yo kugira ngo tubone impano tugomba guha madamu wanje nayo imuha umugisha uyu mugabo wayoboye ikirori aremewe Imana imuha umugisha umugabo w'Imana ni nawe wadutunganyirije gato iyi gato niwe wayizanye aremewe rero ku muntu uzaje ufeta anniversaire ukeneye iyo ari yo yose uje umunyuraho bundi tuguhuze n'umuntu kuzana agato ni uyizana wagira nibindi umukenera mu byo kumwiyambaza nkagahita afatiraho rero nawe Imana imuha umugisha reka ntakomeza kwiharira umwanya ndeke nabandi turashoje ikiganiro cya kamera ndumva gishoje shuti bakunze mwari mukurikiranye Kiranuka TV na Gasaro TV Nikaze TV Rwanda. Eze Cheri avuze ko akunda umugore we atazamukubita nta rushyi ntaki. Ahubwo nari narigeze mukubita. Nta undarwana. Agaragarije DJ Brian ko ari umugabo urya ko kubatabyibuha cyane ari uko atarya. Bityo rero Eze Cheri uremewe. Turagushimiye kubakunzi bari bukurikirane kandi ahubwo baguhe. Ariko sukiraho pa. Bakohereza akagira. Uretse gato ukiraho. Urebye iyi nzu ndi kubamo. Ukareba intebe nicaramo. Ukareba n'iyi televiziyo iri hano. Ukareba narawutayiteretse hano. Ukareba iyi rawutaya 40. Nishyura buri kwezi. Ubwo wavuga ute ko ntarya. Kandi wari zahari cyane none warazahutse. Hano hari umumama witwa mama Damour. Niwe wari ununze umusatsi waracuramye. Byibura Brian iyo aza kuvuga icyo gihe umusatsi waracuramye meze nk'umurwayi urwaye bwanjye. Ntagunzi se. Ntunzi rata. Umusatsi wari umeze nk'umurwayi urwaye bwanjye. None aha bavuga ngo singira imyambaro ubususi nambaye. Wambaye isusi. Ikote siryo na kodesheje. Magana atatu kuri gira makeya narariguze 300. Byazanywe n'indege. Nje amakote ngira nayazanywe n'indege. Urikumva? Rero bene data mujye mureka bene bariya bavuge uko bumva bashaka ariko Imana niyo itubeshije. Sinzi cyo Bishop Gerard yagiye kugira. Murakoze nkurikije uburyo twariye hano. N'uburyo batwakiriye neza n'uburi n'ahantu mutuye heza Kimisagara mu nzi ihenze nziza hanyuma ngakurikirana amakuru nuko bakwemere kuri ako matoro yari yavuye Burayi ngakurikirana amakuru yuko DJ Brian yavuze nabi umukozi w'Imana hari iki Imana inyongoreye Imana inyeretse ko Ernest Nyirindekwe atigeze yatuza neza DJ Brian. None rero giye nka Bishop ndashaka Ernest n'umwana wanjye ubwo yamwatuje nabi ubwo rero ndashaka kujya kwatuza DJ Brian kugira ngo yature neza akizwe gutukana kwita abantu ko batuma ivu bataborosa ubwo ni ukuvuga ngo ngiye kujyayo mvuye hano kuko uyu munsi ni ku cyumweru ngiye kumwatuza Bishop hari abo bita ba big energy hakaba n'abashu Brian ari mu bashu aba big energy nabo kwaya kuri timu ya yago yego ko byaba bigaragaye kuba uyu big energy ku bashu oya reka nkubwize ukuri ndava hano njya kumwatuza kuko ntabwo yahishuriwe ngamenye ko Ezekiel ari umugabo w'umukire ni umugabo w'umutunzi umuntu ushobora kwakira abantu ijana mu rugo rwe turiye inka yose ahubwo twariyemo n'ibindi bintu by'inkoko n'iki n'amafi ibyo bintu byose rero byerekana ko ntahishurirwa afite nizankoko z'inyarwanda urumva neza ejo bundi rega yari kuvugana n'umuntu atanga komande kugira ngo azazigemure hano Ezekiel uremewe njye nk'umushumba nguhesheje umugisha ubyare uheke utere imbere
Imana inavuganye nangirega muri aka kanya irambwira ngo nta ntwaro nimwe yacuriye kukurwanya izagira ikigutwara. Amen. Imana iguha umugisha rwose. Amen. Kandi dushimye anniversaire bakoze twitabiriye ikirori cy'kwiziza imyaka y'umugore wa Ezekiel n'umwana wa Ezekiel. Imana ibaha umugisha. Bakore subscribe, like na comment. Kandi uza gufashwa akundeze cyeri cya madamu waze cyaka ature atanga ituro oya ntabwo ari e baryita iki babyita kuremera abantu babaremera madamu arakuriwe bavuga ati madaje we mutumye nyarugenye genda muri Mateus cya commerciale ugende ufata icyo ushaka wifuza biremewe uwo ngo nawe biremewe nimero barayisanga kwa waze cyeri arakurikirana ka TV no kugasa murakoze amaro y'Imana bane namwe bye bye yego nange ndabashimiye muri rusange bivuze ngo nabari bwota amasimbi mwese iki kirori mwari mwagitumiwemo turabashimiye imana y'amahoro ibaho umugisha kandi rwose umuryango wanjye nge ndawukunda ndanawubaha niyo mpamvu nshakisha uko nshoboye nkashaka uburyo tubaho tutandavuye amen tubaho tutandavuye ntabwo tubayeho dusabiriza ahubwo tubayeho uko imana ishaka rero imana imera umugisha buri wese mu izina rya Yesu ndabashimiye. Haleluya. Amen. Yenda nezerewe cyane kubwo abantu bateraniye hano. Ni kenshi nazamukaga nje Kigali abana bampamagaye nkaza ndira ariko no munsi nibyishimo. Uno munsi ndanezerewe. Denari hehe. Ni ukuri ndanezerewe. Ejo ho byabaye akarusho. Maze gutunguka umwana yaraje yirukanka arampobera. Ampobera nahise nishima numva nibagiwe akababaro najyanye nyabyondo. Nyabyondo nagiye mbabaye cyane ndira numva gahinda kanyije. Ariko kubwuno munsi nshimye Imana ko rena hari njya kumva nkumva ndi no mu majyepfo umwana mpamagaye kuri telefone. Umukecuru hahita mpereza Imana icyubahiro. Kandi murabona ko nubundi ibyiza yakoze nubundi murabona ni iminsi mikeye. Nubundi tukongera tukishimira hano. Tubyina intsinzi ko Yesu yanesheje. Satani twamukandagiye. Urumva? Ubu ndanezerewe cyane. Ku bw'aba bana banjye rero ubu uyu mwana w'umuhungu ni imfura yanjye. Ndamukunda cyane. N'umukazana wanjye nkamukunda. Urukundo nkunda uyu nirwo nkunda n'umukazana wanjye. None rero dushaka kugira ngo muhe impano. Ni ukuri kubera nezerewe. Murakoze cyane. Ubu rero nzamanuka mu majyepfo babwira inkuru nziza. Umusaza ntahari ubu nawe twatwazanye. Ariko mu izina ryiwe ni ukuri na waranezerewe arishimye cyane. Murakoze. Yego. Nawe murakoze Imana ibaho umugisha. Imana iguha umugisha. Murakoze cyane. Yego. Gasaro TV.